Acho. Isso era você. Eu olhei. Agora eu sempre uso tudo isso ainda. Eu não compro fazer embalagem. Dicas. Isso. Oi, Samuel. R$1. Isso. Eu sei nisso. Água lá, hoje. O que é? É coisa. Você entrou com o coitão bonito nisso, não era para me tomar nada? Agora engongo. Isso é chato. Sim, tem uma chave. Uma chave. Ah, mas já tive, né? Desenho uma chave aí. Uma chave aí. Isso não é, eu vou procurar um, né? Nyine naje kubasura n'ishosha Nisanzure tu. nisanzura hose Yes. ase bike byawe urashaka iki Kaza nkaho waje kudusura mwana. Ushaka gusani. ase bike byawe urashaka iki urashaka iki Siko ndi kubona ugushyiraho imbaraga nke. imbaraga z'iki Ntabwo nshaka iyo urenze mwana. ushaka iki ushaka iki Byadangirika nyine muri sanzure mwana. ibikize Urabishaka se? ibikize Tugiye kukwereka. ariko no ase urashaka iki ubundi bite byawe ubundi bite byawe urashaka Ora angara una nisho. What's happening? What's going on? Papa njyewe ko mwayagaye n'ibiki aba bantu mwagonya. oye buretse gasuwa n'ibiki byageze gute Baza umuhungu yagiye gupfa. eh Agiye kumufata ku mufu n'umushitsi. Kungufu? Bari kumbeshyera abavangamba hariya. koko oya buretse oya muze tuye muze ngwino yabaye se koko Byabaye nyine. Ariko ndasobanura ariko. oya ntacyo usobanura ntacyo umbwira reka nibarize ntuze byageze ute Kenta bigenze bite nsanze no gutongana hanze Njye nari nicaye eh ataraza nicaye iruhande atangira kunkorakora ndamuhunga mbona ngejeje ashaka kumfata ku ngufu Abuba niwe wangejeje nibyo abuba niwe uje niwe ntabaye yazanze urumva gahunda zawe bimeze gute Papa njye Abuba asanze ni kwicomekera telefone atangira kuzana ibintu byo kurwana na Papa barambeshyira Abuba uwo mukobwa nyine. Umuhungu wawe ni umunyamafuti. Agiye gufata Keti ku ngufu. oya ntabisobanura ariko none se ibyo koko byabaye ndetse si byari bigiye kubaho nabwo bimeze bite Naje musanga muri ariko se twumvikana uretse gatoya Ayo Abuba yabikoze n'igipfunsi yabikoze Abu nta soni ufite ntabwo umenya ko uri mukuru kuri umwana tuwakicucuwe byagenze gute wari uhari
njye naje nsanga barimo bararwana ngenda nyine ndi gukiza ntazi ibiri kuba baransobanura nyine numva ngo Arizanto ngo yashaka gufata Kenta ku ngufu mbakiza gutyo nyine babikoze se uretse nyibwirije ngo byagenze gute nyibwirira rato bose nyibwira ngo byagenze gute ni yarakuri hejuru ikibazo rero ko nabyakoze Imana ishimwe rero kubera yuko nta kintu igeze akora ndagira ngo twumve mbakemure Imana yahabaye kandi nawe wahageze Kenta barata nkorere nta kibazo umwana Nihangane ku byabaye sibyo biragoye ngenda abona ibintu ntashobora kubaho ndabona bose ari kimwe pe nyine biriya bintu bibaho mu buzima busanzwe sibyo ariko uriya mwana niko yimereye yananiranye kabisa gusa nyine ntabwo bizongera sibyo ntabwo naguma hano rero basi kwihangana n'iminsi mikeya waje gushora inshuti wawe sisiteri wacu ariko nyine nubwo bitagenze neza ariko nta mpamvu y'uko uba wahita ugenda gusa nyine bavuga ko nyine byagusohotse bitazongera kubaho ibyo maze kubona birahagije ntabwo bikomeza kuba impamvu yo kuguma hano ngomba gutaha nakundi nawe ubwo bitekereje bagafata umwanzuro nta kintu narenzaho gusa twiyamarire ku byabaye nubwo uwo musaza nta kintu nyine yabikozeho kirenze ariko polisi hano kabisa tubabarire ese amakosa ko atari ayawe nanjye ndiho kuko urumva ni umwana wa hano ni mu rugo hano umuryango wanjye urumva ko nyine kuba wagira umuvandimwe nk'uriya nabyo urumva ni ikibazo gikomeye ariko se mbwira ubundi uvuka muri uyu muryango uriya ni umuvandimwe wawe hano ni mu rugo hano ndabona avukiye gusa wenda uriya muvandimwe duhuje mama ariko ntabwo duhuje dati urumva njyewe yapfuye mfite imyaka 5 ndi mutoya uriya musaza yari inshuti ya papa aza kwinjirira mere nyine ubwo mu kwinjirira mere amutera inda akabyara uriya mwana niyo mpamvu ubona usanga nyine tudahuje imico kuko yabibaho ahubwo se ejo nimugoroba narasohotse gutya ntaragera hanze numva ko nyine ari kuvugira kuri telefone ntabwo nari nzi umuntu bari kuvugana ariko numvaga arimo avuga ibintu byo kwica kugambanira umuntu w'umubyeyi uri hanze ngo yapfa ibintu byo gukora Rutsika amakuru yawe amakuru ni meza rwose uracyari buraya nawe se niyo urabizi ko madamu ari aho ngaho ari
ndashaka rero kuguha gahunda uzi ko twakoranye kuri ya gahunda ya mbere y'ubushize ndashaka rero madamu ndashaka garuka umuramba amadolari yawe ngomba kuyaguha iyaranje ukore gahunda nk'uko usanzwe uyikora iya mbere ntiyanyuzemo neza hari ikibazo sinakwishyuye neza ubwo ni ukuvuga ngo rero ni madamu none utahe umva nzumve gusa ngo inkuru igeze hano yabaye uko nyikubwiye amadolari yawe ndayafite hanga nubwo itanyakora niba na ngombwa tureka ndakohereza avance sibyo sawa sawa ntabwo nasobanukiwe ibyo ari byo neza ko mbona bigutungura uwo muntu uramuzi ngiye gushaka amakuru hamwe ariko uko byagenda kose n'imbere kuko nta muntu uri hanze umubyeyi baziranye kandi nawe ni umuntu yategura ibintu byo kugira ubutaka atari mama wanjye kuko n'ubu usanga ukuntu mbona bamfata uburyo mbona bitwara nyine cyane nk'iyo mama adahari hari ukuntu nk'ejo n'ubushize nasabye mbere nako muvuye amafaranga mbwira ijambo rikomeye cyane nzajya kumubwira yakoresheje ijambo ngo nzabwire ngo nyoko nzamurisa muzategereze ngo nyoko cyangwa usanga siko ihari mumwereka amazi agire gusa abanza ave mu nzira ubundi kariya kabumba kihorere nyana yimbwa itungo ngo amwandike kuri abumba mubasike Vivian nari nkeneye ku mafaranga ngo amafaranga ubu ni iki urashaka amafaranga y'iki hari akabazo nari mfiteho gatoya nshaka gukemura umva nkubwire rero genda uyakeswa aho aryamye urahazi cyangwa utegereze nyoko igihe azazira uranyumva ese ko aryamye ntabwo hazi genda uyamwake cyangwa utegereze nyoko igihe azazira uzayamwake urantera n'isesemi amafaranga ndashaka ku mafaranga hano isoro ufite tegereza so cyangwa na nyoko ntujya no kunera isesemi ngahe nk'umuntu n'ubyeyi sinzi ukuntu haba harimo akantu ahurira haha ndumva birenze kuko birenze ubwenge bwanjye ubwo nyine ni ugukurikirana hakiri kare ahubwo ndi gushaka uburyo mukurikirana nanjye rero nyine nakubwiye ko ngiye kwitegura nitahira ntabwo naguma muri uru rugo pe ubwo n'ibitegurwa kandi ntabwo yerekeza nta kibazo sawa nta kibazo Alô? Beleza. Aliás, se nabonye ushinzwe ibintu by'ubutaka nta kibazo ndi mu rugo waza tukavugana ari gukeneye nanjye byazanye mimerere kuntu nyine nta kibazo nanjye ndi mu rugo kabisa sawa ndagutegereje sawa
Karibu boss, arafunga. Ambomba. Yo. Meserites. Gake kabisa. Amayikize. Ingawa stress zisema. Isi sinikuze ngo bizashira. Sibyo yagasana wenyine kabisa n'uzagira icyakora. Muri ibibazo kabisa. Aho meze ugeze. Meze neza nta kibazo. Nanjye mvuye mu kazi. Nari mufitiye ubutumwa ndavuga rero kanyure mu rugo. Uwo wamaze kumbwira ko hari tuvuganire kongera tuvugane. Mama wawe yakuntumyeho. Mama wanjye. Okay. Yakuntumyeho bijyanye n'imitungo ya papa wawe. Iriya mitungo yose. Hari inzu, hari amasambu. Barashaka kwandikaho nk'umwana w'umubyeyi ukaba umuzungu. Yabwiza kumubwira ko yasigaye gutera akashimusa. Hari ibyangombwa bindi bya gikibura rero bikaba turi gukurikirana ibyo yambazaga. Ariko nyine ndakunda mpamvu murebe ukomeze witwararike. Ukomeze witwararike umenye ko ari umwana mukuru uri mu rugo. Nubwo muri uriya murumuna wawe kandi ujye ugerageza kwihangana situwasiyo ubayemo igihe kizagera. Turakuze wenda kuba umugabo nawe uba ku rugo rwawe. Urakoze cyane gusa sinzi wenda ngiye mama namuhamagaye kuri fone mama ntabwo iri gucamo. Mwandikiye na WhatsApp nabwo mbona ntabwo ari online kandi kuvurisha. Sinzi wenda mwavuganye sangahe, sinzi ngo nyine mwavuganye igihe kingana iki, niba ari ejo cyangwa se niba ari uyu munsi. Ntabwo ari uyu munsi, ni ejo hashize kandi twavuganye umwanya muremure kuko hari ibyangombwa byinshi yansabaga ko namukorera, ambwira ko yenda kuva hanze akazagera inaha bihari ubundi noneho ukazumva umutungo wa papa wawe. Urakoze cyane kuba umpaye ubutumire ya gusa ikindi akabazo nagize ho gatoya. Nta kibazo, akabazo wakambira icyo twakora. Urabona hano ndi mu rugo, uzi ko hari undi mupapa n'undi mwana tuvukana. Amakuru mfite ni uko papa nyine ashobora kuba yaravugishije umuntu uri hanze y'igihugu. Ashaka ko ubundi nyine yakura mere mu nzira n'ibindi nkurikije uko nabyumvise kugira ngo babone uko bakurikirana iyo mitungo. Sinzi wenda niba waravuganye na mere wumva afite igihombo cyangwa se iyo nta kibazo afite, uburyo wenda yaba yarabikubwiye kugira ngo ubashe kuba nyine wangiza ahubwo bakamwakira. Ariko buriya byashoboka kuko buriya iyo umubyeyi akuze, iyo hari ikintu kibi kigiye kumubaho hari ukuntu abyiyumvamo. Kuko nanjye ukuntu yarimo anshushubikanya ashaka ibyo byangombwa, numvise ko hasa no kuba harimo ikibazo, ariko nirinda kumubaza ibintu byinshi kubera numvaga ko agiye kugaruka mu Rwanda. Numvaga nyine nzicana nawe tukaganira nyine nk'umuyobozi. Shabeste wanditse ku gasingo basi icyumweru cy'ibisingo ubu yashaka kurindagisha wambabare 1 week only. Ntabwo bikunda shumba ntabwo bikunda ukagira akundi igendera nyine Koko uragiye ariko warakwiye kubanza kumfasha nyine. Ndabizi ko nta muntu ufite ahangaha nyine uzi ibyanjye cyangwa se sibyo.
basi wenda hagati hacamo nk'iminsi cyangwa se umunsi wose kuko mba niba wenda byabaye gufata umwanzuro direkiti kandi ukaba warumbwiye ibintu byiza nari nkeneye kumva sibyo wari ukwiye kumva hafi sibyo tekereza kuko ngo ni byinshi muze kumenya kabisa uyu munsi mwabimenya ibintu byinshi cyane ubwo rero nakagiye pe ariko mu minsi mike akaba wenda mfite nk'ikindi cyumweru ndi hano hanze ngufashe nyine kugira ngo usohoke muri resitorasiyo rero wenda nzabone kugenda nzi ko musize amaboko maze ariko nyine ikindi wowe gira vuba ushake ibyo bipapuro by'ubutaka wicara ubyicaranye nanjye ubu ngubu nyine hari umusore w'inshuti nyine wo mu muryango w'umuyobozi ambwiye yuko nyine hari ikintu mbere yamubwiye ejo bundi cyo kuza kijyanye n'ubutaka kubyitaho avuye aha ngaha mu kanya ukimara kwinjira nawe yisaza urumva rero ugiye kubikurikirana reka shaho uziko kandi agiye kwigendera yuko ntabwo yabikubwiye ntabwo yagiye mu kibazo shuwa wibwiwe n'isi siko njya nkubeshya se ujyanye ni purize mbwiye sikoro ndakwinginze so nyine urumva cyagiyeho mwazaga hano nyine asa nk'ugiye nyine tunamuganirije amwe turabona ko isimbi ni inshuti yawe kandi niwe wakuzanye mbwira ko atagomba kugusiga kandi uri inshuti ye kandi bwa byabaye ntagomba kubyakira ko bitazongera agomba ko yese yivumbura bitewe n'umuryango ubayeho nyine aranga amubwira ko nyine agomba kuba hari kubera ko hari n'ibintu nyine aribwo agomba kumufasha bitewe n'iby'imiryango urabizi ko bitameze neza so ubwo rero anyemerera yuko agiye kumara indi minsi nk'itanu hano fully cyane rwose I'm happy babs bro of course ubundi niwe bro wanjye mfite abandi ni ukubeshya urabona ko agira ikibazo mwatsi nawe sinzi ikintu nakwitura so mba nshaka icyayi rero njye kugutegurira none nta kibazo Niko, asante. Imesema. Papa ndeka. Kwa hiyo kunywa soga bizi. Ndeka papa. Hapo mshaka kuja. Mundi papa hano dusobanura iki?
kandi tumaze iki hano se ndakubaza hano ni iwanjye ni wacu uri umugabo muri ubu bw'ubu njyewe ndi umugabo muri ubu hano ni iwanjye byose biratuma mwinzoga erega ndumvishe uretse gatoya si wanjye nabyumvishe mama abwira buba kumwinzoga mama yabwiye buba ibintu numvishe cyane yakayira papa habaye iki niga byose nabyumvishe nose byagenze gute bituma mwinzoga ni ibiki byaba habaye iki ni iki ibiki uri ibiki uretse se gatoya buretse ujya muri inzoga gatoya ni ibiki byagenze gute musubize mama yabwiye buba imitungo yose bazayimwandikaho twe nta kintu tuvuze muri urugo kubera iki se hano ni iwanjye reka ngo umwinjira ntabwo ntukabimbeshe ntugire ikibazo icyo kibazo cyo kuvuga ngo umwinjira ntacyo bigutwaye icyo kibazo uzakikemurira ese bavuga ngo imitungo bizagera gute nkabona buba nsuzugura ngo imitungo bizagera gute byose bazayimwandikaho imitungo ni iyanjye kiriya kibazo cyohereza cy'imparire icyo kibazo cy'imparire niyo mpamvu no kuyanzura inzoga bose yabetse gatoya icyo kibazo cyoherera ngeze nzakikorera twongere barasi bavuze uriya mugore wese mbere nzakoreka gahunda mbona kandi akabu bose kavuze uretse ikibazo toto nagiraga ngo uri kumbesha bimwe byawe za kabiri zanyu biracamuse mazi ngiye mani kuroba uzi zari boro nyine twagiyemo kuroba nararanye hangu hafi wimvugira ibintu nose ubundi kiraki byari ibisazi wabaye ari boro si ubundi ngo turagira mani turabivamo none ntabwo meze neza rero mani no ni ibibazo gusa nyine tu hano hari iri peti mani mfite grand frère mani ajya rwaza umutwe bro reka jye no ni igipeti gifite imyaka myinshi ubundi reka jye uzi se noneho akantu ngo bagiye kugikorera mani bagiye kugiha imitungo y'ahantu hose nkaho tutari viye nawe rero aba yanshana ari aho yasamye ntabwo azi ibijya mbere ariko ndabura ukaba nawe ngo bimeze bite ba nyine urumva ejo nyine tutarajya ahandi hari uburyo nabyumvise babivuga ati wumve ngo nta n'icyicumi tuzaba reka genda kamanaye ahubwo se mani iyo kamanaye yani kwame ntabiretse mani uzivuga ko uzi grafere yarambuswe mba nibaza niyo mitungo icyo yayimaze ni wango reka nta kintu yanayimaze ariko gusa ntabwo yayijyana umuvi uramuzi si umuzi cyane nabwo nawe kimeze nk'ikirara kiriya ni ikirara ariko nacyo hano mba mbona atagicanze mani ntabwo nzi mbona ari indara ariko iyo ari hano nyine mba mbona bamuciye amazi sinzi rero byaba ari ikibazo byatari ariko kamanaye ari ntareza nyine nanjye mba mbona nyine nta kuntu bagira imitungo nimba iryo dage ryanyu niba afite ubudage bwinshi byatari ese uwo muntu wanamubwira niba tukajyana mu kabyiniro byakunda ubwo si ibingibi mukamubwira yirirwa asoma ibitabo nimba ari amategeko y'imihanda nimba ari ibi ashaka kuzatwara za actros n'ibyo ngibyo nizo nzozi ni ibisazi ni ibisazi zamani ibyo tunabivaho nyine ubwo ndaza kubikangiza nk'umuvuzi icyo bikoraho ahubwo se reka dupange bizima nyine uraba rumamagaye ubundi ibiti nyine nakubwiraga tujye gutwika birabera yese wabaye none suzi cya gikobwa cya kintu nakoretse nyine gifite berendo ni berendo ibisazi wabaye iya nyine ngo hari akapati gifite cyanyandikiye tondo tuze kugeraho ntabwo biracamo fresh ariko iri mu nzira ari ubu ngubu ntabwo ryashika wabaye ako rero yari ahantu nabonye hashyashya
umukanzu party avuga ngo ngwanya ngo waraye umutwe wanenetse none uraza utwaye mu ntoki igihimba cy'urukwaje umutwe ukwawo nanjye nyine cyakandi haranyibagiza stress zo mu rugo kabisa ahubwo ni gahunda muri umukanya tujye dufatiraho neza noneho ngiye kaje kwitegura wowe ubwo tongera dusubire kuri phone ngiye kagende noneho narinje kugira ngo banze numve niba ugifite gahunda narinje kurana niba utararapfa nza gukora tuzimweye ne mani niwe gusa wowe ngiye kagende turadamu ndaza kuguhamagara mani wikure mu musaza nyine fo nari ni waza kambe nandikira n'iki cyane mani wa grafe w'imbwa mani wangubise mani ni wagukubise koko ngo mani uyi ni uyi mani we ni bici koko oh mani we ni bici bande ngo ndamufashe kumana ubundi cyo bitangije byose akundi bambaye byose ude kanandega muri byo umva ntumfembure n'ibiti byagenze biti n'ibiti ariko kuri induru y'abantu buri munsi ni ibiti yego ibi ni ibiti zana turebe reka turebe zana iko nanda tubuka papa byo ni biki jya uzi ko ibingira byose bazi dushaka ni impapuro z'ubutaka zirimo imitungo yose ya hano mu rugo izi mpapuro nari narazibutse ubundi zabaga hehe mbwira hano uzi wewe wagicucu uzi ko izi mpapuro nari narazibutse ko niba warazishe urabona nta kibazo gihari habaye iki twari dukibazo umuryango z'ubutaka nta kibazo oya izo mpapuro oya uko mama wawe ari mu bitaro ntacyo yabaye mama wawe ari mu bitaro bashatse kumwica ariko mu bitaro ntacyo yabaye mwicanye Halo? Yes, afana. Ku Gisozi mu Gakinjo, ku rupango rwa 12. Havutse ikibazo mu tabare kabisa. Sasa mbukoze. Sawa.